Fungura wa kigoryi we, ukikomeza hano hanze. Umeze nkaze nkande sha. Aya masaha uba uvuye he? Wiki njye uranshinzwe kazana ibintu by'ubugoryi hano mwana. Cyafungiranye. Injizwa se. Kazana umwana ibintu by'imikino, ushaka kuzana ibintu ushaka kuzana ibintu by'ubugoryi hano kandi si byiza mwana. Watinze koko ntubigire uba wagendeye. Ariko shaka do ubundi ugira ubwenge. Reba navuye guhanga usanze ukikuburishwaho utoraguzwa ubwanda bw'ubusabusa. Bose nta cyaha arabona, nta kintu kimwe arabona, kandi sha amaze gukuza umutwe azagusubiza wowe induba amaze kukubona nabi nta nayitike sha uzasubirayo nabi. Iyi mirimo yanjye mba nayikoze nanayirangije. Ariko se shamu nabita urarinda umpagarara hejuru horamemba, hari amasahani yanjye unyegereza, hari ahantu nkuburira, hari ibyombo unyegereza, ubwo ngo urarinda umbyinagira hejuru mu biki? Eh, reka nisa ni ng'induba induba se ko wajyana ibikozi bisa nkaho bisa nabi nkawe ngereye basitire mba mfite, reba uburyo mba nambaye neza, none ngo banjyane induba ntakiri aho ngo nginduba nginduba uzajyeyo wenyine shani we bajyana, njye ntabwo banjyanayo. Hari tasi gusa byose. Wewe ngo nabite. Eh? Wowe mbona bite? Ariko si ibikozi biba biri hehe? Abakozi nabo barananiye nkanjye esipegita simba ngo nindamuka nishe umukozi ngo nananiranye gusa. Ibaze bagejeje iki gihe nta cyayi nta ki n'inkweto ngombye kubanza kuzihanagurira. Sha, murananiye mbona bita mbona bi Abe! Abe ko nta cyayi mwateguye? Icyayi se? Icyayi nyine. Icyayi rwose ubu kigiye gushya mu kanya. Gushya? Eh. Ese bya biryo naje mu bisuperi mwigeze mubishyushya ngo ngende ku kazi mbiriye? Bazima bari kubikurikirana mu gikoni, urumva nanjye barimo ndakurikirana ibindi bya hano mu rugo. Buri wese afite akazi ashize, twaragabanye pwe pwe. Puwe puwe. Pwe. Mwese bya biryo naraje mu bisorori ese nibura mwabishyuhije ngo ngende no ku kazi mbiriye niba icyayi cyabuze? Biriya biryo twasanze haguyemo ibinyenzi, tuzajya tubigabana, buri wese atora kimwe n'undi atora kimwe rwose, ibipande bibiri. Ibinyenzi. Iniforume yanjye yindi mwarayifuze muyitera ipasi. Iniforume? Ego ziriya niforume rwose urabizi ubuzima ntago azi gufura, hari igihe azifura zikanjakanja zihekenya n'amenyo, rero bikarangira nzimusubirishemo. Ubu ziri mu mazi. Ziri mu mazi, iracyari mu mazi, nibwo tukishyira mu mazi, ariko bazima arahita ayifura rwose, arabikurikirana ni ukuri. Kandi mbona bita urananiye. Ariko bose ibintu bigiye gusubira ku murongo ni ukuri kw'Imana nyizera rwose. Ubu sinagombye kwihanagurira inkweto ngiye kujyana ku kazi. Genda ubwire mugenzi wawe aze hano munyitabe. Ariko rwose bose bigiye gukemuka ni ukuri, uriya Boss, mukaritasi boss, iki? ubuzima niwe uba uri mu makosa ni ukuri. Hano nzabanyuzamo isasu, genda umubwire aze hano. Kosa na rimwe rizongera kubaho. Oya, ibaze mu gihe ngiye gusubiza iniforume ku kazi nambaye ejo. Amazi hari igihe aba yabaye mabi, imicifu urabizi azi kumesa, ayimusubirishamo akongera akayimesa bwa kabiri. Ariko N'inkweto ninjye wagombye kuzihanagurira. Mbabarira ni ukuri. Mushinzwe iki? Njye Mama hirwa Zaba mbona. ni ukuri rwose. Genda ubwire mugenzi wawe aze mu nyitabe. Karitasi mu Karitasi buzima ubundi abazitana ibintu by'ubugoryi, reka muzane. Yego boss. Namuzanye nguyu rwose. Ngo bose ubu si cyo n'icyayi uzanye? Njye narindi gukubura hariya hanze, ahubwo umuntu niwe natumye rwose agatinda akagenda akamara amasaha 5 ku isoko. Wowe njyewe ni Impamvu ataka ku buryo njye najya ku kazi nkunywa icyayi. Bya biryo se nibura byari mu super, kuki Niwe wabiriye. mutabisubije? Ni uyu nguyu, ni uyu. Ako se si wowe wabiriye? Sha, wagira Ariko ko urarinda unshinze imbere ya bosi koko, kujya urajya Hakuyemo ibinyenzi, arambwira ngo tubirye. Aho mugende munzane izo nyenzi, kandi muzizane ari nzima. Uzi yuko nizo zarimo yirata mu Ese ipantaro yawe. ubona nambaye koko? Kugenda Ipantaro yanjye? Iyo ya gipolisi. Ariko arambeshya rwose. Ariko se wibeshya, hano imyenda yanjye uva yanywera koko? Nubaha boss, ariko wowe ushaka kuzana ibintu by'ibibazo rwose. Ntabwo uzi ko njya mwese nzabafungirwa kesha. Mbabwire, nimutisubiraho ngo mukore akazi neza, uzi ko bavuze ngo uburo bwinshi ntibugira umusururu koko? Rwose, rwose. Uyu ni umusururu. Uwaciye uwo mugani ntabwo yibeshye. Abakozi babiri hano, umva, icya mbere nta mugore kugeza ubu ndashaka, nta bana mfite. Ariko rwose Abakozi njyewe babiri hano mukora akahe kazi koko? Gufura iniforume yanjye imwe, no guhanagura inkweto, no guteka, ako ni akazi koko? Ariko inifomu saa sita iraba yumye rwose, iraba nibwo turaba tugiye. Nkaba ngiye ku kazi ntanyweye icyayi. Njyewe ngiye kuba superintendent manager because before Ubwo iki? Ubwo ngiye kuzamukontorora ibintu byose byo muri runo rugo. Umukotoye nawe utabashe kwikontorora. Mugende vuba vuba se, muracyakora iki aho ngaho? Herwa birya imitsi ya Inspector Simba. Ubwo se umunsi banyirukanye ku kazi muzaba mute mwangegera? Patron, ahubwo hari ikindi kibazo twashaka kugezaho rwose. Ikibazo kimeze gite? Cyihutirwa pe. Cyihutirwa? Nyine urabona ejo bundi ni Oya. 25. Reka, ntabwo twakivuga. Mwicaze aho ngaho mumvire ibibazo mufite. Nyine. Ikibazo cyayo ni ikihe? Rwose nyine urabona amatariki ari kugenda agera, 26 zirageze, kandi nizo amafaranga abonekeraho. Kandi njyewe ubu muri iyi minsi mfite ibibazo: mama ararwaye, agahene kanjye karapfuye, bashiki banjye nabo bagiye gusubira ku mashuri, hari izindi nshuti zanjye. Ceceka wowe, ntabwo uri kubivuga neza, uri kubivuga nabi. Bose urabona amezi agiye kuba 2, uzaduhemba ryari? Ariko wacetse ibyo bintu urimo uravuga, uragira ngo bigukoreho? Urahize icyo se twakoze? Ibyo bintu bya thermos kugira ngo bizamuke. Ngo thermos yaramenetse? Rwose. Niyo mpamvu nsigaye nywa icyayi nkumva cyahoze ni ubukonje gusa. Yicaye hasi. Mukaba mufite ikibazo cyo guhembwa? Ashobora kuzakugaburira mu kirahuri rwose yamennye, yanajanjaguye, akora amakosa menshi yarimo arateka icyayi. Rwose ko uri kuvuga nkaho baraguhemba, bivuze ko bazanye indaya mu cyumba cy'u Ngo iki? Asambana. Indeye ku buriri bwanjye? Yazanye barasambana. Ubu se ibi ngibi ni inyoni yanereye, ni agaca, ni iki? Ntabwo abikoze rimwe rwose. Kasha, musigaye munsuzugura ku buriri bwanjye, mukaba bwo muzanaho indaya. Uyu nguyu. Niyo mpamvu nsigaye mfata ibisabo bikancika, ni ya myaku n'ibibera ku buriri bwanjye, mwabigoryi mwe. Arabikora. Njyewe- Arabikora. Bose ni ukuri, njye ndi inkoni, barankonnye byararangiye, njye mva hariya mu cyaro induba. Njye ibyo binarambeshye. N'ikimenyimenyi naramufashe rero, ndaza kukwereka amafoto ngenze ni telefone nyakwereke. Ngwino hano, pfukama vuba. Bose ni ukuri, mbabarira, ni ukuri bose, sinzabyongera. Njyewe igihe kinini nyimara ndimo ndigendesheje utumodoka, ni uko nyine hari utundi mba nabuze. Tumuka vuba. Umva shawe, nimba akazi kabananiye, mufate buri wese icyo afite, umwenda wiwe, icyo yazanye hano cyiwe, ariko ntimufate iby'iwanjye. Muhite mutumuka iyo nduba hano ahantu abakuye. Mbabarira, ni ukuri, ntabwo bizongera. We, tubabarire rwose, tubabarire rwose. Gusubira hari ahantu rwose ni habi cyane, ntabwo njye nasubira mu cyaro. Nimba akazi kabananiye, iwanyu. Ntabwo Oya twasubira we, induba, we. tubabarire rwose basi. Twavuyeyo nabi, Niyo bishimye twakorera cyane. 1/2 cy'umushahara waduhembaga rwose, ariko ntudusubizeho Ibyo rwose. twakorerega ubuntu nta kibazo. Nimba gutaha bibananiye, mureke noneho tubane nk'abavandimwe. Muranyumva neza? Amakosa mwakoraga muyareke, ibyo kuzana indaya ku buriri bwanjye mubiveho. Abavandimwe. Yaduha basi n'inyungu ntagake. Cyangwa ibyo bintu by'amagambo ngo ubugugu bufite sha, wajya ubusubiza induba. Ariko bose ubwo noneho n'indaya turazemerewe? Ngwino hano. Si byose. Ngwino hano. Rwose ubwisanzure. Ngo indaya? Rwose rwose nari numvishe rwose uvuze ko tugomba kubana nk'abavandimwe, kandi icyo umuvandimwe akoze nicyo n'undi yakora. Rwose nimba wazana indaya, nanjye rwose nkazana nzizana nyine, numvaga nta kibazo kirimo. Inyungu sizava hehe gukorana kubana nawe? Umva, inyungu zirahari. Icya mbere murarya, muranyumva neza? Icya kabiri mukaraba isabune mutaguze. Muranyumva neza? Mumaze gushisha, musigaye mwarazanye amatama, wagira ngo ngura amata ngo mukane mwebwe muyinywere. Icya gatatu, nzabashakira akazi mu nkeragutabara, ninjoro mujye mukora akazi k'irondo. Noneho ibirenze sha, nzabagira abapolisi noneho. Kandi ugiye kugira abapolisi izo nyenyeri, dore ukankubitira aha nawe aha, umukubite ebyiri nanjye unkubite nk'eshatu. Oya, nimbagira abapolisi ntabwo izi nyenyeri tubanza kuzikorera. Izi nyenyeri tuzibona nyuma y'imyaka ingahe? Guhera aka kanya nkimara kubemera ko mubaye abapolisi, ubu mugiye gutangira ikosi. Muranyumva neza? Pompaje 500 aka kanya hamwe. Ibiki, boss? Pompaje 500, kuko nanjye njya guhabwa izi nyenyeri, uzi ko zitwariye. Oya. Pompaje 500. Pompaje 500? 500 nyine. Pompaje 500? Ntabwo ari ugupfa kuzibona, ntabwo nazitoraguye. Boss, uri sérieux? Ntabwo ari inyoni zitumye ku rutugu rwanjye. Reka nanjye. Gira vuba vuba. Uri sérieux? Wowe so gira vuba vuba. Ubundi ikintu cyose ugomba kukivunikira umwana. Pompaje ntabwo ari gutya, ntabwo ari uku. Ni gutya se vande? Gira vuba vuba, ni uguhena se gutyo? Bagira batya gutya, urambona? Nawe Gira vuba vuba se, manuka neza, manuka ugere hasi, mumanuke: rimwe, kabiri, gatatu. Oya, ntabwo agatuza urakamanura. Gira vuba vuba, mukongote wanjye, aho uri hehe? Uranyumva neza? Bose we, dukubita bose turimo. Ndabyumva rwose, ewe. Umva, hano ntabwo hakiri mu rugo, hano ni kuri sitasiyo ya polisi, kandi ngo unshaka wese si ngombwa ngo amenye aho mperereye, namwe mugomba kumwakira. Cyane rwose. Ubwo kumwakira nk'umuntu w'abasirikare. Mugomba kumwakira, si ngombwa ngo mumubwire ngo inspector Simba ngo arahana. Mwanyumva neza? Turabyumva rwose. Cyane rwose. Genda umwakire. Hari imyitozo. Gira vuba. Nayishaka.